cyangwa se ababyeyi babo bakiriho biba ari byo mu muryango wabo biba ari byo muryango wabo ndetse bikitwa iby'umuryango ikitwa isambu y'umuryango ikitwa amazu y'umuryango bikidaba abatunzi batunga andi matungo inka zikitwa inka z'umuryango ndetse n'ibindi byinshi bikitwa inka z'umuryango bikitwa iby'umuryango ni nako no mu bwami bw'Imana bimeze natwe dufite ibyo duhabwa n'Imana Imana yacu iduha umugisha Imana yacu iratureba ikaduha umugisha kugira ngo ibyo dutunze n'ibyo dufite kugira ngo ibyo tubona byose ibyo tuyikuraho bigire umumaro mu nzu y'Imana bigire umumaro mu muryango w'Imana Jambo tumaze gusoma riratubwira ngo maze abubahaga Imana baraganira ngo baganiriye Imana itega amatwi Imana irumva kugira ngo yumve ibyo bavuga ariko ntiyagarukira kukumva gusa ahubwo ngo
igitabo kikandikirwa imbere y'Uwiteka cyangwa se imbere y'Imana. Icyo gitabo ni igitabo cy'urwibutso, igitabo kivuga ngo ayo mateka, uwo munsi abo bantu baganiriye bakoze amateka, amateka yagiye mu gitabo cy'urwibutso, bizibukwa igihe cyose, ibyo baganiriye bizibukwa igihe cyose. Niki tubwira cyane yuko Imana inezezwa n'abantu bayo, inezezwa n'abana bayo kuba hamwe. Bitubwira ngo Imana inezezwa no kumva abana bayo bari hamwe baganira nk'abana bayo, bavuga iby'umuryango wabo, bavuga ibyabo hamwe. Ibyo bituma Imana inezerwa cyane, ndetse yananezerwa ikabyandikisha kugira ngo bibe amateka, bibeho. Ubu twese dufite aho ibyo twavuganye nk'abana b'Imana, dufite ibyo iyo duhuye ibyo tuvugana nk'abana b'Imana, hari aho byanditswe, kuko Imana itega amatwi, Imana ikumva, Imana ikabyandikisha, bikandikwa bikajya mu gitabo cy'urwibutso kugira ngo bibe urwibutso mu bwami bw'Imana. Ni ibintu rero bikomeye cyane, ni ibintu bitubwira ngo Imana iha agaciro cyane kuba hamwe kw'abana b'Imana. Imana iha agaciro cyane umuryango w'Imana. Ahangaha niho Imana yageze iravuga ngo bazaba abanjye n'abanjye, kuko bubaha izina ryanjye, kuko ari abanjye, kuko ari abana banjye, kuko bafite icyo bahuriyeho, bahuriye kukubaha izina ryanjye, bahuriye kukuba abantu banjye. Bakundwa, ntabwo twari twumva, ntabwo muri Bibiliya hari ahanditse ngo umuntu yaricaye arivugisha yishimira yuko ari umwana w'Imana, arabivuga ubwe, noneho igitabo cy'amateka kirandikwa, cyandikiwe ko uyu muntu yiswe umwana w'Imana, ariko ari wenyine, arimo yivugisha, arimo yiganiriza, arimo yishimira kuba umwana w'Imana, ndetse ari ibye we bwite, ari we wenyine. Ariko iri jambo Maraki yanditse, yaryanditse nyuma y'umuhanuzi Hagayi na nyuma y'umuhanuzi Zakariya. Abo ngabo bose bari bamaze, Hagayi yaramaze kubakisha urusengero i Yerusalemu, urusengero rwo kugira ngo Abisirayeli basenge Imana, bongere bagarukire Imana nk'umuryango w'Imana. Hanyuma haza umuhanuzi Zakariya wabwirizaga abantu kwihana. Ariko Maraki yaje kuza akanya gato nyuma yabo, azasubira muri ibyo byose, aza yibutsa abantu kongera kugarukira Imana, aza yibutsa abantu kongera kubaho ubuzima bwo mu muryango w'Imana. Maraki yibukije abantu ibyo byose muri iki gice cyose. Ndabakumbuza bakundwa kugenda mukagisoma, muze kugisoma mucyumve neza. Si igice kirekire cyane, namwe mugisomye cyabaryohera, ni igice kinyohera cyane, ni amagambo anyohera cyane. Amagambo ya Maraki iyo avuga iby'Imana, iyabwira abantu b'Imana, akababwira ibinezeza Imana, akababwira ibyiza by'Imana, akababwira iby'Imana izakora, ndetse akanabacyaha rimwe na rimwe, n'Imana y'ubwayo ikamukoresha kugira ngo abacyahe. Imana rero irivugira ngo abangaba abubaha izina ryanjye, abangaba bahura bakaganira bikanyura, bigatuma ntega amatwi nkabyandikisha kugira ngo bibe akabarore mu bantu banjye, kugira ngo bibe amateka yanditse ahari iteka, ahantu iteka, abantu bazayashaka bakongera bakayasubiraho bakavuga ngo ngaya amagambo y'abana b'Imana. Abo ngabo bazaba banjye, bazaba nk'umutungo wanjye bwite, nzabababarira nk'uko umubyeyi ababarira abana be. Abo ngabo nibo bana b'Imana. Bakundwa, turi abana b'Imana, niko Yohana yaravuze ngo ubu turi abana b'Imana, ngo ari kuko tuzasa ntabwo birerekanwa. Amen. Ngo ari kuko tuzasa ntabwo birerekanwa, ariko nitwerekanwa tuzasa nawe. Nicyo gishimangira cyane yuko turi abana b'Imana. Ngo Yesu niyerekanwa,
Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tuzaba tumeze nkawe tuzaba dufite umutima nkuwe tuzaba dufite uburanga nkubwe kuko mu ibanga ry'Imana harimo benshi badasa hariho benshi badasa twese ntabwo dusa ntabwo nsa na mugenzi wanjye ndetse n'uwo tubana mu nzu ntabwo dusa nubwo abantu bajya bavuga rimwe na rimwe ngo uko abantu babana bakagenda bakura bagenda basa ntabwo ari koko uko abantu basa ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo Yesu niyerekanwa tuzasa nawe. Yesu niyerekanwa tuzasa nawe. Bishimangira ngo turabana b'Imana. Kuko bikwiriye abana b'Imana kugira uruhare mu mibereho y'umuryango w'Imana. Bikwiriye abana b'Imana gukora nk'uko Yesu yakoreye se. Bikwiriye abana b'Imana gukora nk'uko Yesu yakoze mu muryango w'Imana. Kuko itandukaniro ryacu n'abataraba Imana, itandukaniro ryacu n'abatizera, nuko iby'Imana yaduhaye, umugisha Imana yaduhaye, ibyo yaduhaye byose nk'abana b'Imana, nibyo gukorera Imana, no kugira ngo dukorere Imana, no kugira ngo ubwami bw'Imana butere imbere, no kugira ngo umuryango w'Imana utere imbere, no kugira ngo iby'Imana bihoreho, no kugira ngo inkuru z'Imana zamamare hose, no kugira ngo ubushake bw'Imana bukorwe hose, no kugira ngo tuzane benshi ku Mana. Iyo niyo mpamvu Imana yaduhaye ibyo yaduhaye, iyo niyo mpamvu dufite ibyo dufite, tubifite kuko mbere na mbere kuko turi abana b'Imana. Tubifite kuko Imana yaduhaye umugisha, tubifite kuko ari umurage Imana yaduhaye, tubifite kuko ari umunani Imana iduha buri gihe iteka ryose. Ukwiriye gukora iby'umuryango, twitirirwa umuryango w'Imana, bantu b'Imana, nimureke tugire ishyaka ry'umuryango w'Imana nk'uko tugira ishyaka ry'imiryango tuvukamo hirya no hino. Tuvuga imiryango tuvukamo, tuvuga ndetse tuvuga hirya no hino, tukavuga ngo ndi mwene kanaka wa kanaka na kanaka na kanaka, tukabivuga ndetse bikadutera ishema, tugaterwa ishema no kuvuga imiryango tuvukamo, tugaterwa ishema no kuvuga amazu dukomokamo, n'ibintu byose naho duturuka hose, ibyo byose bidutera ishema. Ariko nimureke duterwa ishema no kwitwa abana b'Imana, no gukora iby'Imana, no gukora ubushake bw'Imana, no gukora iby'Imana idusaba. Bantu b'Imana, kuki ndimo mvuga ibingibi? Ndavuga ibingibi kuko turi mu bihe bidasanzwe, ntiduterana uko twateranaga, ntitubayeho uko twari tubayeho, ndetse ntabwo dukora ibyo twakoraga mbere. Ariko iki nicyo gihe cyo gukora iby'Imana idusaba, kuko nicyo gihe gikomeye, nicyo gihe Imana idukeneye gukora ndetse biruta ibyo twakoraga mbere. Twabikora twitanga mu nzu y'Imana, twabikora dukora icyo Imana idusaba buri munsi. Mbese birakwiriye koko ko twitanga, ko dukora ari uko twaje mu nzu y'Imana? Mbese birakwiriye koko yuko mba umukristu nkakora icyo Imana isaba, nkabikora ndahangaha mu nzu y'Imana, namara gusohoka ahangaha sinitwa umwana w'Imana? Mbese byagushimisha wowe umwana wawe yiswe umwana wawe yamara kugera hanze akakwihakana, cyangwa ibyo akora byose bikagaragaza yuko atari umwana wawe? Nibwira yuko bitakunezeza. N'Imana rero ntabwo biyinezeza, ntabwo Imana inezejwe nuko tutibuka yuko turi abo mu muryango w'Imana. Kandi ibi ndashaka kubishimangira cyane, kuko dusa n'abibuka yuko turi abo mu muryango w'Imana iyo turi mu rusengero. Ntitwibuka yuko kuba abo mu muryango w'Imana atari uko twese tuba mu nzu imwe, atari uko twese tuba mu nzu imwe, kuko ntabwo ikiduhindura abana b'Imana suko duhurira hano mu rusengero. Ni byiza kandi ni iby'agaciro kandi birakenewe yuko tuhahurira. Ariko niyo turi hanze y'uru rusengero, niyo turi hanze y'inzu y'Imana, dukwiriye kwibuka yuko turi abana b'Imana, dukwiriye kumenya yuko turi abana b'Imana. Kandi ahaduhuza ni ahangaha duhurira, n'umuryango ugira ahabahuza, ugira inzu ibahuza. N'Abanyarwanda iyo bavuga amoko yabo baravuga ngo ndi ubwoko runaka mu nzu runaka,
munzuruna kabivuga ngo ni naho abantu bahurira naho uwo muryango uhurira ni mu muryango wa runaka ni mu muryango wiswe irizina no uyu muryango ufite irizina no mu nzu y'Imana abantu b'Imana no mu bwami bw'Imana abantu b'Imana nuko bimeze twese dufite aho tubarizwa twese dufite aho duturuka twese dufite aho dukomoka ariko ntabwo bivuga ngo kuko twahahuriye nibwo twitwa abana b'Imana iyo uri umwana iyo uri umwana mu rugo ukaba umwana mu rugo ugakora ibyo mu rugo ari uko hari wamara gusohoka ukitwa ari uko ushaka ntabwo witwa umwana izina ryawe rirahinduka ukitwa ikirara ukitwa ikirara ukitwa udakurikiza amahame y'umuryango ukitwa udakurikiza ibyo umuryango ugenderaho ibyo umuryango ukwiriye gukora ariko kandi turi abana b'Imana ahangaha ni ijambo ry'Imana rigera rikavuga ngo muzamenya abakiranuka n'abadakiranuka muzamenya abayikorera n'abatayikorera amen reka twongere dusome uwo murongo wa 18 mwumve ukuvuga ngubwo cyangwa reka twongere dusubiremo ndetse mu wacu kuva kuwa 17 haravuga ngo uwiteka nyiringa baravuga ati bazaba abanjye umunsi nzakoreraho bazaba umutungo wanjye bwite nzabababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we umukorera ubwo nibwo muzagaruka mukamenya gutandukanya abakiranutsi n'abanyabyaha abakorera Imana n'abatayikorera ubwo nibwo muzagaruka mukamenya bitwa abana b'Imana n'abatari abana b'Imana mukamenya itandukanyirizo ry'abahabwa umugisha w'Imana ry'abatunzi bituruka ku Mana n'abatunzi bidaturuka ku Mana mukabona itandukanyirizo mukarimenya mukamenya bakiranuka n'abanyabyaha mukamenya bitwa abana b'Imana n'abatari abana b'Imana mukamenya neza abakorera Imana n'abatayikorera amen kuko bantu b'Imana ibyo dufite byose tubihabwa n'Imana ubuzima dufite tubukura ku Mana ubutunzi dufite tubuhabwa n'Imana byose ibyo dufite ni iby'Imana kandi bikwiriye gukorera Imana dukwiriye kubishyira mu murimo w'Imana ntabwo umurimo w'Imana dukwiriye kuwufata nk'umuntu ducaho tukamuha igiceri cy'ijana cyangwa icy'amakumyabiri cyangwa icyo twamuha icyo ari cyo cyose uko twamugenza uko ariko kose ntabwo ariko umurimo w'Imana umeze kuko umurimo w'Imana ni umurimo w'umuryango uhagarikwa natwe kuko Imana hari ibyidusaba hari uruhare dusaba dukwiriye kugira mu murimo wayo hari uruhare dusaba dukwiriye kugira mu murimo wayo ijambo ry'Imana nanone muri iki gice twasomye muri Maraki gice cya gatatu kuva ku murongo wa 10 kugeza ku wa 12 haravuga ngo nimuzane imigabane ya kimwe mu 10 ishyitse mubishyire mu bubiko inzu yanjye ibemo ibyo kurya ngaho nimungerageze ni ku Uwiteka nyiringa bavuga murebe ko ntazabagomororera imigomero yo mu ijuru nkabasukaho umugisha mukaburaho mu kwiza nzahana indyanyi nyibahora ntizarimbura imyaka yo ku butaka bwanyu kandi n'umuzabibu wanyu ntuzaragarika imbuto mu murima igihe cyawo kitaragera ni ku Uwiteka nyiringa bavuga kandi amahanga yose azabita abanyamahirwe kuko muzaba igihugu kinezeza ni ku Uwiteka nyiringa bavuga bantu b'Imana niba hari kinezeza Imana niba hari ikintu kinezeza Imana kandi gikomeye mu bwami bw'Imana n'abana bayo buzuza inshingano zabo ntabwo tubabwira ibingibi byose kuko abantu benshi hanze ahangaha abantu batizera Imana cyangwa se batuka izina ry'Imana batukisha izina ry'Imana bakunze kugenda baharabika abakozi b'Imana ngo basaba amafaranga ngo bashakisha amafaranga bavuga yuko abantu bigisha kubya amafaranga n'ibindi yesi mbitinya kubikora kuko ntabwo
ntabwo nsubira inyuma kujya gukoresha ayo mafaranga ariko ayo mafaranga cyangwa se ayo maturo cyangwa ibyo muzana imbere y'Imana byose bifasha abantu b'Imana bihagarika umurimo w'Imana nizo nshingano z'abantu b'Imana nizo nshingano z'abana b'Imana kuko uyu murimo tutawuhagazemo ngaba ari twe tuwuhagarika ntabwo wazahagarara kandi uyu murimo udahagaze natwe ntitwahagarara nta nubwo twahagarara imbere y'Imana ngo twitandukanye n'abatarabi Imana mbese niba umuntu aba mu kimina akakitwararika agakora ibyo agomba gukora muri icyo kimina ntanasibe na rimwe ndetse ntanareke no gutanga n'imisanzu ye kuki ashobora kureba umurimo w'Imana akawitirira umuntu akawuvuga uko utari akawuvuga uko utameze kugira ngo yikingurire icyanzu acamo yoye gutangira Imana yoye gukora umurimo w'Imana kuko twese twitwa abana b'Imana kuko dufite inshingano mu muryango w'Imana dufite inshingano mu muryango w'Imana hari ikimana idutezeho kandi ntikijya kure y'ibyo dutunze ntabwo umurimo w'Imana utunzwe n'amagambo ntabwo umurimo w'Imana utunzwe n'amasengesho gusa umurimo w'Imana utunzwe n'ibifatika haleluya umurimo w'Imana utunzwe n'ibifatika utunzwe n'ibyo tuzana mu rusengero bigahemba ababakorera imirimo bigahemba ababasukurira bigahemba abakora ibyo byose uwo ni umurimo w'Imana abantu b'Imana ntabwo ari amagambo umurimo w'Imana ntabwo ari ibyifuzo umurimo w'Imana ntabwo ari ibitekerezo umurimo w'Imana urenze ibyo byose umurimo w'Imana ni imyitwarire y'umwana w'Imana mu nzu y'Imana mu bwami bw'Imana mu muryango w'Imana akitwa umwana w'Imana ndangiza abantu b'Imana ndagira ngo mbabwire ngo turi abana b'Imana niba dushaka kuzasa na Yesu yerekanwa niba dushaka kuzasa na Yesu yerekanwa nitwemere gukora ikimana idutezeho nitwemere gukora ikimana idushakaho nitwemere kugendana n'Imana tureke kujya tureke kwicira kanzu kindanini no kwifuza n'umutima muke utubuza gukora inshingano zacu mu bwami bw'Imana nimureke twongere tugaruke mu nzu y'Imana dukora umurimo w'Imana twibuka yuko umurimo w'Imana wubatse kuri twebwe nta wundi umurimo w'Imana wubatseho uretse twebwe Imana yacu tugirire neza Imana yacu ikomeze duha umugisha nkuko yadusezeranije yatubwiye ngo nta cyacu kizononekara nta n'ikizatakara mu murima nta n'ikizarya ibyo twahinze nta n'ikizakuraho ibyo twejeje ngo byononekare ahubwo Imana izatwishimira Imana izanezezwa nuko twitangiye umurimo w'Imana kandi twubatse umurimo w'Imana kuri twebwe nk'abana b'Imana Imana iduha umugisha mureke dusoze dusenga Imana Mana yacu Mana igira neza turagushimiye cyane ku bw'ijambo ryawe Data uduha umutima wo kwibuka yuko turi abana b'Imana uduha umutima wo kwibuka inshingano zacu mu bwami bwawe uduhe umutima mwami Imana utwibutsa yuko dufite uruhare mu murimo wawe dufite uruhare mu muryango wawe yuko ibyo dufite byose ari umunani waduhaye kugira ngo uwo munani ukore imirimo y'umuryango kugira ngo uwo munani dukureho ibyo dukoresha mu muryango wawe umurimo wawe utere imbere abashonje bagaburirwe abambaye ubusa bambikwe abarwayi mwami Imana bavuzwe kandi basurwe data impfubyi n'abapfakazi babone ibikwiriye mu nzu y'Imana kuko ntabwo bikwiriye Mana yacu yuko abo bose bajugunyirwa ibyo abisi bahaze ahubwo bakure urukundo mu nzu yawe bakure mwami Imana ibikwiriye mu nzu yawe kandi bitunga ubuzima bwabo nabo mwami Imana bakubone baguhimbaze nka cya kimuga cyari kicaye imbere y'irembo ryera binjire mu nzu mwami Imana mu nzu yawe baguhimbaza abenshi babakurikire babone gukora kwawe turagushimye turaguhimbaje tuguhaye icyubahiro Mana yacu kuko uri Imana ikwiriye gushimwa muri byose mu izina ryawe ryera Yesu Kristo amen